abafatanyabikorwa ba Leta y'u Rwanda mu bijyanye no guteza imbere isuku n'isukura barasaba ko umuco wo gukaraba intoki ndetse n'isuku muri rusange byajya byitabwaho mu bihe byose aho kubishyiramo imbaraga ari uko hadutse indwara z'ibyorezo. Bosco Kwizera arakomeza. Icyorezo cy'ubushita bw'inkende kirimo kuvuga mu karere Rwanda ruherereyemo gitangiye gutuma abaturage bongera gutekereza ku bukarabiro rusange. Ahenshi harashyizwe ubukarabiro ntiyagikoreshwa nubwo hari bamwe bakomeje kujya bakaraba intoki mu gihe binjiye aho byasabwaga mu gihe cya COVID-19. Amazi right now nayarimo. Ahubwo ni ukuvuga ngo ari itegeko ngo mwongere musubizeho amazi dore ko nyine twabaye nk'aho twateshutse nyine biba nk'aho nyine dusa nk'aho twibagirwa ariko mutwibukije noneho bikaba nk'aho ari itegeko nk'uko byari itegeko noneho byaba rusange na bitari mwihariko. Mukaba musanze ndimo ndakaraba bitewe n'uko umuntu aba yagiye anyura ahantu henshi hari igihe amasaha yo kwagenda akura ni nako turi mu mpeshyi kavumbi kaba kabaye kenshi umuntu hanyuze kuri kandagira ukarabe umuntu agerageza kugabanya isuku irushaho kwiyongera. Ntabwo agiharara aho usanga kandagira ukarabe nta zitagikora. Amazi biragoye mu rugo iwacu aho ntuye kuyabona biragoye ahaturuka ni kure. Icyifuzo ni uko bakongera amazi nyine twese twajya tuyabona isuku yakiyongera. Umuco wo gukaraba rwose twakawusubiyeho kuko icyo cyorezo ejo twari twakikanze nkorera hano umurwayi baramujyanye ariko nyine ubu umuntu uri gutambuka ari gukaraba karaba hano. Kuri wa kabiri abafatanyabikorwa ba Leta banyuranye bahuriye mu biganiro barebera hamwe uburyo igikorwa cy'isuku muri rusange no gukaraba intoki by'umwihariko byakongerwamo imbaraga. Abari muri ibiganiro banenga uburyo gukaraba intoki bishyirwamo imbaraga mu gihe cy'ibyorezo gusa. Umuyobozi mukuru w'umuryango mpuzamahanga WaterAid Vestine Mukeshimana avuga ko bateganya gushyira miliyari 25 z'amafaranga y'u Rwanda mu bikorwa remezo by'amazi isuku n'isukura mu gihe cy'imyaka 5. Aya azaza asanga y'abandi bafatanyabikorwa barimo Réseau des Femmes nk'uko byemezwa n'umuyobozi wayo Uwimana Saveline. Nawe wabitekereza umuntu aramutse yabyaye kandi bibaho kubera yuko tuwareta arimo gukoresha kubera ko amazi arimo gukaraba yanduye agahita agira infection umwana we akarwara akaba yanahasiga ubuzima. Uyu munsi urebye ku isi umwe mu bantu 10 ntago afite amazi meza, umwe mu bantu 5 ntago afite ubwiherero bukwiye, umwe muri 3 ntago ashobora gukaraba intoki mu buryo bukwiye. Ibi rero biraza bikagaragaza ko byibuze buri munsi abana 800 bapfa kubera ibibazo bijyanye no kubura ibi bikorwa remezo. Ni ngombwa rero ko duhindura imyumvire tukiga gukumira aho kugira ngo tujye twirukanka bicitse binaduhenze cyane kandi ingaruka cyangwa se umusaruro ukaba muke. Nkatwe turi mu miryango iharanira iterambere ry'umugore nta terambere ryaboneka ku mugore ku muryango nta mazi ari hafi kuko wa mwanya wo kujya gushaka gukora ya mirimo ibyara inyungu haba harimo kujya gushaka ya mazi kuko niba umuntu ashinzwe gutegura amafunguro yo kurera abana gukora isuku icy'ingenzi ni uko abanza kubona amazi. Icyo gihe rero ya mazi aramuhenda ashoramo amafaranga ya mazi ashoramo imbaraga ashoramo umwanya we ugasanga wa mwanya awumariye mu kujya gushaka ya mazi aho kugira ngo abe yagiye mu mirimo ibyara inyungu. Ubushakashatsi bwerekana ko gukaraba intoki hakoreshejwe amazi meza n'isabune bigabanya indwara z'impiswi ku gipimo cya 40%. Umuco wo gukaraba intoki kandi wariyongereye uva kuri 4.4% muri 2015 ugera kuri 25% muri 2020 nk'uko ubushakashatsi bwa 6 ku buzima n'imibereho y'abaturage DHS 2020 bwabyerekanye. Kwizera Bosco mu mujyi wa Kigali.